bakunzi ba Mobile Gospel TV, turagarutse twasuye umukozi w'Imana hano mu rugo, niyo mugabo Domi. Twamusuye kugira ngo dusangize ijambo ry'Imana. Badukurikiye kuri kamera, ndashima umusore uri kuri kamera wabikoze neza. Umukozi w'Imana uhawe ikaze kuri Mobile Gospel. Hano ni ku rubuga rwacu, wajya uhadusanga buri gihe udukeneye. Murakoze cyane, turashima Imana, murakoze kuza muri sanga nta kibazo. Sawa. Umukozi w'Imana, twaje muri byinshi, senga usangiza abantu ijambo, kuko abantu muri izi minsi, muri ibihe bya corona, abantu bakeneye ijambo ry'Imana. Noneho uyu mukozi w'Imana twamusuye kugira ngo ijambo ry'Imana no mu bihe bya corona, mu gihe umukuru w'igihugu yuguriye insengero kujya hasenga abantu 200 n'abariya barenze 200 babona ububasha bwo kuba bakora iki, bakumva ijambo ry'Imana iwabo mu mago. Umukozi w'Imana, senga dutangire. Murakoze Mana, turagushimiye, turaguhimbaje, uri Imana nziza, uri Imana ikomeye. Waciriye bene data inzira ba Mobile Gospel TV kugira ngo bashikane amahoro. Turagushimiye, izina ryawe nirishimwe. Uri Imana ikomeye, uri Imana y'ubuntu, izina ryawe rikomeze gushirwa hejuru. Waturinze natwe dusanze turi bazima. Nyir'ingabo Imana, izina ryawe rikomeze gushirwa hejuru. Ganza ushirwe hejuru muri twebwe. Amen. Umukozi w'Imana, ishengesho rifashe mu mitima ya benshi, kugira ngo watangira nyine ukadusangiza ijambo n'abadukurikiye. Murakoze cyane, abadukurikiye turabashimiye cyane. Dushimiye abari hirya no hino ku isi hose, mu Afrika, muri Uganda yacu, turabashimiye cyane. Muri iki gihe ntabwo ibintu byoroshe, hakenewe ubuntu bw'Imana, hakenewe ijambo ry'Imana. Kuba rero ijambo ry'Imana rikenewe, kandi Satani yaragabye ibitero, bagakinga aho twarivugiraga naho twaryumviraga. Ntabwo twaceceka, kuko umuririmbyi niwe wavuze ijambo ryiza, aravuga ngo nzaceceka ngo kuvuga ineza y'Umwami Yesu yangiriye. Ntabwo rero twahora, ahubwo tugize n'umugisha ukomeye cyane kuba mudusuye. Tugiye kuvugiraho ubutumwa busakare ku isi hose. Turashima Imana cyane rero yabashoboje ikabaha ubwo bwenge bwo kugira ngo mutekereze ukuntu ivugabutumwa ryakwamamara. Ni byiza cyane, dushimye Imana cyane. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana, turarisanga mu gitabo cya Zaburi, Zaburi y'124. Zaburi 124. Yego, tugiye kuhasoma, tugiye kureba uko umwami Dawidi, kuko iyi Zaburi niwe yitiriwe, niwe wayanditse. Turebe icyo yatubwiraga, turebe icyo yari ari kuvuga, n'ubu munsi turebe ko hari icyo cyahumuriza imitima y'abantu badukurikiye kuri Mobile Gospel TV. Yego. Ni muri Zaburi y'124. Abadukurikiye ni Zaburi 124. Yego. Yego. Murakoze cyane. Muntu udukurikiye, muntu utureba izi saha, ni ukuri dushaka kukubwira uburyo Imana yakugirira neza. Imana yaguhumuriza mu bibazo urimo. Hano ngaha ni muri Zaburi 124, harimo kutubwira ngo, ni ku murongo wa 2 niho turi buhere. Ngiye kukubwira munyamakuru we, nanjye nibwira, tubwira n'abadukurikiye. Yego. Hano Dawidi yaranditse, aravuga ngo iyaba Uwiteka atari we wari uri mu ruhande rwacu, ngo ubwo ababisha baduhagurukiraga, baba baratumize bunguri tukiri bazima. Nagiraga ngo ufate Bibiliya wiyegereze. Yego. Badukurikiye babone ko ari Bibiliya urusoma. Tuvuga ibigaragara, ngo iyaba
uwiteka atari we wari uri mu ruhande rwacu. Ubwo abantu baduhagurukiraga baba baratumize bunguri, ngo ubwo umujinya wabo wacanwaga kuri twe. Nagiraga ngo nkubwire wowe udukurikiye, nagiraga ngo nkubwire ngo iyaba uwiteka atari we wakubaye mu ruhande rwawe, burya ntabwo uba ukiriho. Nawe munyamakuru, nagiraga ngo nkubwire ngo iyo uwiteka ataba ari uri mu ruhande rwawe, ntabwo uba wagize utakiriho. Urakoze cyane. Dawidi we yararebye abona imirimo uwiteka yamukoreye, abona intambara yagiye arwana, abona ibibazo yagiye anyuramo, aravuga ati Mana, iyo abatari wowe uri mu ruhande rwacu, ntabwo burya mba narabaye umwami. Kuko Dawidi yabaye umwami hariho bene nyina bari baboneye, bari barebare, bari banini, ariko Imana irangije iramutoranya. Irangije kumutoranya aba umwami. Arangije kujya ataraba umwami, Sawuli akaja amuhiga. Muri kwa kumuhiga, yemwe agerageza no kumutera icumu ngo amwice, ariko ntibyakunda, kuko umugambi w'Imana wari ukoze iki? Wari uri kuri Dawidi umuriho. Haleluya, haleluya. Noneho ubwo arangije abitekereza, abyiga, haravuga ati Mana, wantoranyije ndi umwana mutoya, ndangije noneho no kuntoranya, Sawuli arampiga. Arangije kumpiga, ntiwabyemera kantera icumu ngo anyice, kuko byarashobokaga ko burya Sawuli yica Dawidi agapfa ataraba umwana. Ariko kubera yuko uwiteka yari ari mu ruhande rwe, yaramubereye maso, yaramubereye byose, aramurinda. Arangije aravuga ati Mana, ni wowe wabaye mu ruhande rwanjye, Mana ni wowe wandinze. Ndakugira ngo nkubwire wowe ufite ibibazo, iyo uwiteka ataba ari kuba mu ruhande rwawe, burya ibibazo biba byaraguhitanye. Ndagira ngo mbabwire abavuga butumwa bagenzi banjye, iyo uwiteka atatubera amaso, ntabe mu ruhande rwacu, baba baraduhize bakatwica. Kuko ijambo ry'Imana nimba ryari ribuze aho rivugirwa, natwe byarashobokaga ko bavuga bati umuvuga butumwa wese ahari bamukureho. Ariko uwiteka turamushimiye, yabaye he? Mu ruhande rwacu. Arangije araduhisha, atubera amaso, aravuga ati kambarinde bana banjye, tugejeje aya masaha, tugejeje iki gihe tugihumeka, izina ryawe nirikora iki? Nirihabwa icyubahiro. Ndashima Imana yabereye mu ruhande rw'abanyamakuru ba Mobile Gospel TV. Yes. Irabarinda, ibakira inzira, bashobora gutegura iyi gahunda iyo turimo gusangira na bene data bari hirya no hino ijambo ry'Imana. Yabaciriye inzira, irabarinda, iba mu ruhande rwanyu. Ariko nagira ngo mpumurize abantu badukurikiye, mbabwire nti uwiteka muhumura ari mu ruhande rwanyu. Amen. Kuko nimba yari ari mu ruhande rwa Dawidi, akamubera mu ruhande rwe, akamurinda intambara zose yanyuzemo, Sawuli akamuhiga, ariko bikarangira Dawidi abaye umwami. Kandi ngo burya mu bantu bashimishije Imana, Dawidi nawe afitemo inamba. Yashimishije Uwiteka, Imana igumugisha. Uwiteka arangije aramwishimira, niko kugira ngo arambe ku ngoma, kandi yari yaramutoranyije akiri mutoya. Dawidi yayoboye neza, abana n'Imana neza. None harangije atekereje ibintu Imana yamukoreye, atekereje ukuntu yabanye n'Imana, atekereje ukuntu ukuboko kw'Imana kwagendanye nawe, aravuga ati Imana, iyo butarabaye mu ruhande rwanjye, burya abanzi cyangwa se ababisha baba barankuyeho bikarangira. Oya, nawe nushaka utekereze ahantu Imana yakunyujije, utekereze urugendo wagiye uri kumwe n'Imana. Nukuri wongere wibuke, wumva ukunze Imana, uvuga uti Imana ndagushimiye. Amen. Imana hari aho wankuye, Imana hari icyo wakoze. Umuririmbyi umwe ni mwe wuzuye Umwuka Wera aravuga ngo nabiriya Mana, ngo ndabikweretse, ngo uzabikorere kwiyubahisha. Amen. Icyo dukundira Imana yacu, ntabwo idusiga, ntituva iruhande,
ihora iri maso kugira ngo iturinde. Rero ubwo iri mu ruhande rwacu, ndagira ngo nkubwire wowe ufite ibibazo, wowe ufite intambara, wa mubyeyi we, wa musore ufite ibibazo, wa mukobwa we, ndagira ngo nkubwire ngo Yesu niwe wenyine ushobora gukora iki? Kugukura mu bibazo urimo. Kuko Imana iri mu ruhande rwawe, wowe yiringiye, nicyo usabwa gusa ukayiringira, ubundi bwo igakomeza iri mu ruhande rwawe. Kuko niba mu ruhande rwawe wa munyamakuru we, ibintu byawe byose bizagenda neza, ntacyo uzaba, kuko byose niyo ibitegeka. Haleluya. Hari abantu bitwa banitegeka. Yego, Imana igumugisha cyane. Buriya ayo mazina baba barayise abana babo, burya amanjije yitegereza akavuga ati Imana, burya ni wowe udutegeka, buri muntu wese ni umutegeka. Amen. Akavuga ati rero umwana wanjye mwise nitegeka. So turashima Imana cyane. Niyo yatubereye mu ruhande, iraturinda, musanze turi amahoro mu rugo, umuryango yaraturinze. Yemwe ibibazo byabaye byinshi, korona yarabaye, abantu benshi yarabatwaye, ariko dushimye Imana cyane. Imana yaraturinze pe n'ukuri, ntacyo tuyishinja. Amen. So turayishimiye cyane. Niyo mpamvu hano nongeye kumva ntekereje kuri iri jambo Dawidi yavuze, aravuga ati iyaba Uwiteka atarabaye mu ruhande rwacu, ababisha baba baradukoze iki? Baradutsembyeho bakadukuraho. Iyaba Uwiteka atarabaye mu ruhande rwawe, wowe udukurikiye, ibibazo biba byaraguhitanye, intambara wanyuzemo ziba zaraguhitanye, korona yabayo iba yaragutwaye. Burya kandi ntabwo byari byoroshye, ariko Uwiteka yabaye mu ruhande rwacu, turamushimiye. Ni ukuri turamushimiye, yatubaye hafi, araturinda. So nagiraga ngo wowe udukurikiye, nushaka wongere usome neza, umanuke no hepfo ku murongo wa 3 n'uwa 4, rwose ukomeze usome. Ni Zaburi ya 124, twahereye ku murongo wa 2, niho twari turimo gusoma, turimo kwibukiranya ukuntu Uwiteka yagiye aturinda, aba mu ruhande rwacu. Wowe udukurikiye ukomeze usome, kandi iri jambo ndagira ngo rigire uko risa n'umutima wawe, rigera aho rikuvana, rigere naho rigushira. Muntu w'Imana, wowe udukurikiye, muntu uri burebe kuri Mobile Gospel TV, ni ukuri nuja kubumbura ukarebaho, wumvira ijambo. Nimba wari ufite ibibazo, bigira uko bivanwaho. Nimba wari ufite uburwayi, ni ukuri Uwiteka kubere mu ruhande, bugira uko bukemuka, buveho. Nimba wari ufite amadeni, wagira uko avaho. Nimba bari bakwirukanye mu nzu, izo gupangisha zibuze, ni ukuri Uwiteka akubere mu ruhande, wongere usubire mu nzu. Haleluya. Oya, hari abantu muri iyi minsi dufite ibibazo bitari bimwe na bimwe, ugasanga umuntu Uwiteka atamubera mu ruhande, izo gupangisha inzu zirabuze, bamwirukanyemo. Uwiteka atakubera mu ruhande, amabanje gakakubana menshi, amadeni gakakubana ikibazo pe, n'ukuri bikakubera ikibazo, ugashakisha iseno ukazibura, yemwe waje no mu miryango bikanga. Ndibuka hari korari yaririmbye ngo twashatse amahoro, ngo ariko biranga, ngo twashakiye mu mashuri twize, ngo biranga. Kuko abize hari igihe mwiringira ubwenge bwanyu, ariko icyo dushimiye Imana nuko ibyo ngibyo itabirebaho, iyo ijya kudutabara. Arongera aravuga ngo yemwe twageze no mu miryango, ngo dushakiye mu miryango, ngo wenda ngo twabonamo amahoro, ngo nabwo biranga. Bashakira mu madora, biranga. Bashakira mu mashiringi, biranga. Mu mafaranga, biranga. Ariko ngo tugeze kuri Yesu, ngo tubona biremeye. Haleluya. Amen. Tubona kwa Yesu ho bikoze iki? Biremeye, birakunze. Imana yakishimye. So niyo mpamvu rero turimo kuyishimira kuba yarabaye mu ruhande rwacu. Ni ikintu kinini, ni ukuri yakoze umurimo ukomeye burya. Nta wundi muntu wabashaga kutubera mu ruhande, nta wundi muntu wabashaga kuturinda ngo bikunde, usibye Yesu Kristo, usibye Imana Data. So turayishimiye cyane. Murakoze abadukurikiye, ni ukuri mukomeze mukunde iyi TV yacu. Ni ukuri ndabashimiye buryo ki mukomeje kugenda mutambutsa ubutumwa kugira ngo bwamamare hirya no hino ku isi hose, kuko burya imitima y'abantu ibibabaye, inyotewe kugira ngo ibone ijambo ry'Imana. Bibiliya niyo yavuze ngo umutima wanjye ngo urahagira cyane, ngo nk'uw'imparage ngo ishaka amazi. Natwe rero niko tubabaye, dushaka Uwiteka, dushaka ijambo ryayo.
kuko burya muri iyi minsi tutabonye ikiduhumuriza ari ryo jambo ry'Imana byaduteganya byatuyobera. So abadukurikiye murakoze cyane, murakoze gukomeza kubana natwe, turabashimiye. Imana ibahe umugisha, ni ukuri Imana ikomeze ibabere mu ruhande, Imana ikomeze ibarinde, Imana ikomeze ibane namwe. Ni ukuri abafite ibibazo muhumure, Imana irahari, tuzi ko Imana ije ikora, tuzi ko Imana ije ikuraho ibyanze kuvaho, tuzi ko Imana ije ikuraho ibyananiranye. Imana turayishimiye kandi burya ije ibana natwe, izina ryayo nirishimwe. Murakoze cyane. Amen. Amen. Ikoze w'Imana wakoze. Murakoze cyane. Ubutumwa bufashe kubadukurikiye kandi nje bumfasheho neza nawe dukurikiye ariko bigenze. Ariko rero bro dukurikiye kamubwire yuko uyu mupasiteri atari bwo bwa nyuma ahubwo ari bwo bwa mbere. Tuzaguma tuza kugusura pasiteri. No muvuga butumwa. Tuzaza tuza kugusura kuko abantu nyine bakeneye ijambo ry'Imana. Nyine ubu ngubu ubutumwa bwamamare hose, imigabane 6 y'isi yose, mwakira ubutumwa Afurika, Amerika, Asia, Australia, hose ubutumwa bw'Imana bwakire. Ni Mobile Gospel TV, n'ubutaha tuzagaruka tubagezaho amakuru y'abahanzi muri gospel, tubagezaho ubutumwa nk'ubwo mwene data duhaye, tubagezaho inkuru bya gospel kuko Mobile Gospel TV ni Gospel TV, byumva yuko ari TV mbega y'ibya Kristo, inkuru ya Kristo. Okay, cyo sabwa no gukora subscribe kugira ngo n'ikindi gihe twakoze ikiganiro n'abakozi b'Imana nk'aba nanga twasuye korali kugira utaje ucikwa n'ibiganiro byacu biryoshye nko kuri iki cyayi kiryoshye. Murakoze. Pastor, ijambo rya nyuma kuba dukurikiye umukozi w'Imana. Murakoze cyane, turashimira Imana yahaye bene data ubushobozi, turashimira namwe badukurikiye, Imana ibaha umugisha. Ni ukuri Imana ishimwe, tugiye gusenga Imana. Wowe aho uri ni ukuri wumve, ugiye kwizera ko Imana hari ikintu yagukorera mu buzima bwawe kigahindura ubuzima bw'urimo, kigahikuraho ibibazo by'ufite. Tugiye gusenga Imana. Mana turagushimiye, uri Imana ikomeye, wakomeje kubana natwe, warinze twebwe twese ubwoko bwawe. Mwami Imana warinze n'abadukurikiye, izina ryawe nirishimwe. Mu mpande zose z'isi nyine Imana turabasengera abafite ibibazo barebe kandi ubarengere, ukomeze kubitaho kuko umurengezi wacu kandi ari we mutabazi twiringiye. Nyine Imana nta wundi twahungiraho atari wowe Kristo, reka ukomeze kuturinda muri byose, ukomeze kutugira neza. Ni nako tubisabye twizeye mu izina ryawe rya Yesu. Amen. Pastor avuze akantu ko gushima. Nshimire team yose ya Mobile Gospel TV. Ari cameraman, ari umunyamakuru nkanje, ari umuterankunga nk'umukozi w'Imana, ari n'undi muterankunga. Okay, abapasiteri muri rusange, ba reverends, ba bishops, mwese inkunga yanyu turayibashimiye kandi turayikeneye. Mwakoze cyane ya Mobile Gospel TV. Tugusaba kugira ukore subscribe kugira ngo n'ikindi gihe tuzakora ikiganiro kibone uzacyakire neza. Yari Duhimbaze Tom, umunyamakuru wawe kuri Mobile Gospel TV. Mwakoze cyane. Mwakoze.